Rero mbere yuko nkubwira ibi bintu bitanu ukwiye guhagarika gukorera kuri telefone yawe ukimara kumva ino video, reka manze nkubwire ingaruka uzabona nukomeza gukora ibi bintu bitanu ngiye kukubwira mu kanya. Ingaruka ya mbere uzatangira kubona ni uko telefone yawe izatangira kujya itaramisha umuriro. Mu gihe wakoreshaga telefone yawe ukabona ibika umuriro neza, ukabona uyicaginga nka rimwe mu minsi 2 cyangwa se rimwe ku munsi, hanyuma ugatangira kubona umuriro uri gushira vuba, uzamenye ko hari ukuntu uyikoresha nabi, akaba ari byo bituma telefone yawe itangiye kujya imara umuriro vuba, itangiye kujya ishiramwo umuriro vuba. Hanyuma rero ingaruka ya kabiri uzabona mu gihe cyose telefone yawe utayikoresha neza ni uko izatangira kujya igenda buhoro mu gihe urimo kuyikoresha. Cyane cyane nk'igihe wafunguye connexion ya interinete, telefone yawe izajya itangira kugenda buhoro, cyangwa se no mu gihe utafunguye interinete.